Iyi ni One Nation Radio mukurikiye, turi kumwe hano n'uwo mubona kuri kamera ni Jensen Nshimye mumbabarire, akaba tugiye kubana mu kiganiro kigufi cyane. Ikibazo cya mbere wenda ndi bukubaze kirihuta, n'ubwa kabiri muteguye iki gikorwa cyo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi hano muri Maine. Ubushize mwafunguye urwibutso rwa jenoside yakorewe abatutsi, uyu mwaka umwihariko ni uwuhe? Mu by'ukuri umwihariko navuga ngo nuko ari ku nshuro ya kabiri habayeho umuhuro cyangwa reunion, ariko ubundi igikorwa cyo kwibuka no kuzirikana no kwibuka imiryango yacu yishwe muri jenoside yakorewe abatutsi ni ibintu dukora buri mwaka. So navuga ngo kuva IBUKA yavuka muri 2020 twagize igitekerezo cyo kuzajya tugira nka nibura mu buri myaka 2 kugera kuri 3 tugakora ibyo bita reunion. Abarokotse jenoside yakorewe abatutsi bagahura amaso ku yandi, atari guhura bakoresheje internet, noneho twarangiza tukanagira n'ibindi bikorwa dukorana. Uyu mwaka rero byahubiranye no kwibuka jenoside yakorewe abatutsi. Icyo gikorwa cyo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi akaba ari igikorwa dukora buri mwaka, noneho kikaba cyahuye n'iyo reunion, akaba ari yo ku nshuro ya kabiri tuyikoze. Iyo reunion tuzayikora umunsi w'ejo ku cyumweru ku itariki 26. Uyu munsi twakoze igikorwa cyo kwibuka gisanzwe, turi kumwe n'abaterankunga n'inshuti z'u Rwanda n'abanyarwanda n'abayobozi bacu na ambasade yacu. Duhora dushimira cyane yaje nayo kudutera inkunga kandi no kwifatanya natwe, kuko kino gikorwa cyo kwibuka ntabwo ari igikorwa abantu bacitse ku icumu gusa, ahubwo ni igikorwa cy'abantu bose bashaka amahoro kandi bakunda kugira ngo ukuri kujya hagaragara, ni ingengabitekerezo ya jenoside ishire burundu, kandi n'abahakana jenoside n'abayipfobya nabo bagende babura ijambo. Reka noneho tukubaze ku kamaro, ubona akahe kamaro ubona IBUKA USA ifitiye abanyarwanda bari hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika? Ubundi mu by'ukuri nka IBUKA n'indi miryango yose ifatikanyije nayo, ni na association nkuko hariho na diaspora ariyo nakwita RCA, nayo ifite inshingano zo kuhuriza hamwe abantu kugira ngo bakomeze bafatanye n'igihugu, kandi aho bari bakomeze baba abanyarwanda, batera inkunga mu byo bashoboye, aho ku rundi ruhande bagira indangagaciro nziza. So natwe rero abanyamuryango ba IBUKA nk'abantu barokotse jenoside yakorewe abatutsi, dufite inshingano zo kugira ngo amateka atazibagirana, tubwire ukuri isi yose kugira ngo never again ibe reality. Kuko ikibazo gihari nuko iyo abantu batazi ukuri ntago kubabeshya bigoye, ariko abantu iyo bamenye ukuri noneho bagira mu mahitamo yabo. Rero IBUKA ifite inshingano zo kugira ngo ikomeze ishishikarize isi kumenya ukuri no kumenya amateka, no kugira ngo bamenye ingaruka z'urwango ko ari mbi, kandi nk'abantu babibayemo twebwe dufite icyo navuga ngo eye witness, twarabibonye, tuzi ingaruka zabyo, tuzi ikibi na ideology ya jenoside ukwigira ingaruka zo kuhitana ubuzima bw'inzirakarengane. Rero nka IBUKA ntabwo ari inshingano za IBUKA gusa, ni inshingano za buri muntu wese ushaka ukuri kandi ushaka amahoro kandi ushaka ko nta muntu urengana azira ukwasa cyangwa icyo yemera. Mu bo mwatumiye hari abo mwavanye i Kigali, hari abo mwasanze hano muri Amerika, tubwire mu nshamake umusaruro uvuye muri uku kwibuka ku nshuro 30 hano muri Maine. Hari urakoze kubaza icyo kibazo. Mu batumirwa harimo abantu bavuye mu bihugu bitandukanye, ari mu Rwanda, ari muri izindi state za hano. Mu by'ukuri ni igikorwa dushimira n'abo bantu bose baje kudufasha, kudutera inkunga. Harimo abahanzi, harimo abatumirwa mbese benshi. Umusaruro rero burya igikorwa kinini nk'iki cyajemo abantu bavuye kure, nk'abari abahanzi twayaga tubabona kuri za televiziyo,
abantu bifuza kugira ngo nibura baze batera inkunga kandi batubwire message, kuko burya indirimbo uririmbiwe n'umuntu kuri YouTube ntago menya ni uririmbiwe n'umuntu ahari live. Rero iyo byo ngibyo ahari amaso ku maso bituma umuntu yiyumvamo iyo message cyane kurusha uko wayireba kuri YouTube. Icyo ni ikintu rero iyo umuntu yaje gutabara, turetange nk'urugero, iyo umuntu abuze umuntu we ukaza kumutabara ukagera iwe, abiha agaciro cyane kuruta yuko wamuhamagara kuri telefone uri kantarange ntuze kumutabara. Rero dushimira, baravuga ngo ifuni bagarushye sinakarengeye, kandi niyo ufite ibibazo cyangwa wabuze umuntu wawe cyangwa uri ku kiriyo, iyo ubonye abantu urakomera. Rero navuga ngo abantu bari hano bumvise bakomeye cyane cyane ko bari bafite na support nini, yaba ari ku gihugu yaba no ku nshuti z'u Rwanda. Jeza urakoze cyane. Murakoze namwe.